kuri paruwasi y'itorero ADP Remera hatangirwa amasomo yo kwiga gusoma kwandika no kubara ku bakuze harimo nabaje kwiga bwa mbere barimo Irakoze Fabrice umusore w'imyaka 22 n'uwiduhaye Joseline w'imyaka 19 icyo bahurizaho ko cyababuje kwiga mu mashuri asanzwe na mikoro make bavuga ko kutamenya gusoma no kwandika bibagiraho ingaruka mu buzima bwabo bwa buri munsi kuba nazi gusoma ari ingaruka byangiriye ubu ngubu mba narakoreye premi ubu ngubu kuba nazi gusoma nahombye byinshi ari ibyapa nabasha gusoma nkaba nakiyobora iyo utazi gusoma akenshi hari igihe ushobora kugutuma ahantu baguhaye nk'agapapuro wenda umuntu bakagutumyaho akaba yakubwira ati kansomere nkamenye nyine ari ukaba utabishobora kuba utazi gusoma ibyapa ushobora kuyoba ahantu utahazi umutwe abagiye mu masomero bakiga bakabimenya barimo zinjishi Elisa w'imyaka 29 wize amezi 6 yishimira ko ibyazi bimufasha kwirwanaho mu buzima no kujyana n'ikoranabuhanga rigezweho cyane cyane irikoresha telefone nari umuntu anyeza intuza SMS kuri telefone ngo ngiye kwisomesha ndayisomera ibyapa nabyo ndabyisomera byafashe byinshi cyane ubu ngubu ndi kwiga ibyerekeye n'umuhanda n'amategeko y'umuhanda ubu nacuruza imibare ndayumva kwandika ibyo najya kurangura nabishobora Mukuke mu burezi Dr. Sebaganwa Alphonse avuga ko muri ibi bihe ikoranabuhanga rigenda ryinjira mu mibereho y'abaturage bityo kubatazi gusoma kwandika no kubara bibabera inzitizi mu iterambere ikoranabuhanga ryinjiye cyangwa ariho ryinjira mu buzima bwose bw'abantu n'abahurugero nko mu cyerekezo cy'iterambere rirambye 2030 hateganywa ko abantu bose baba bazi gusoma umubare munini gusoma kwandika no kubara ariko hiyongereyeho n'ubundi bushobozi bwibanze bwatuma abo bantu bashobora kujya ku isoko ry'umurimo bigatera rero ingaruka z'uko iyo bavuga ngo ubushomeri ubushomeri nicyo buvuze aho abantu badafite imirimo ifatika kubera ko badashoboye kwinjira gukoresha ku buryo bwibanze badafite ubushobozi bwo gukoresha buryo bwibanze iryo koranabuhanga kandi riri mu ngeri zose z'ubuzima bw'igihugu Rwanda rusanga igihe kigeze ngo gusoma no kwandika biba umuco ku byiciro byose by'abaturage Ministre wa Sport n'umuco Nyira Safari Esperance asaba ababyeyi kubigiramo uruhare gusoma no kwandika tuvuge koko bitangirira mu ishuri ariko uruhare rw'ababyeyi uruhare rw'umuryango mugari rurakomeye ariko buryo umwana yumutoje ikintu kare aragikurana Munyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi Dr. Isaac Munyakazi avuga ko mu guteza imbere gahunda yo gusoma hashyizweho amasomero hatangwa n'ibitabo ariko n'abarimu barahugurwa twafunguye amasomero hirya no hino ayo masomero adufasha guha amahirwe ziriya community ziri remote babantu bo mu byaro bababyeyi kugira ibitabo bibafasha guhura nko mu bihe by'ikiruhuko muri weekend bagahura n'abana bagafasha abana gusoma ababyeyi bagiye guhinga abana kugira ngo babe bari mu rugo bakina umwe muri bo twafashe nk'umukorera bushake ahahurira n'abana ugasanga gukina kwabo bari gukina basoma byunganirwa nuko abarimu bigisha indimi cyane cyane ikinyarwanda tubaha n'amahugurwa ahoraho imibare ishyirwa ahagaragara n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku burezi ubumenyi n'umuco UNESCO igaragaza ko miliyoni 750 z'abatuye isi batazi gusoma kwandika no kubara muri bo 6% akaba ari urubyiruko Mu Rwanda rutuwe na miliyoni zisaga 12 abatazi gusoma kwandika no kubara ni 13.5%. Mu Rwanda kandi habarurwa amasomero 67 yujuje ibisabwa ari mu turere 24 gusa hakiyongeraho isomero rimwe ryo ku rwego rw'igihugu. John Bicampaka Televiziyo Rwanda I Kigali.